bashatse kunyandikira barambwira bati barakagira byagenze bite yabaye iki ko tumubonye ahantu yambaye karuvati yambaye kostime afite agahinda kenshi ari nambwiye ngo yakubonye uri kurira kuri mikorofone ngo uri butabaze umuvugizi umuvugizi w'itorero ryacu ryitwa ADPR ngo uri kumutabaza wari wabaye iki ko ayo makuru ntayo nzi oya kandi wa mwana mbona washyushye inkuru ntabwo nayishyushye ariko ubwuzi ko bibiliya ibuza abagabo gushyushya inkuru none se ko numva ushaka kukurubana ibintu neza ubwo ndimo ndayishyushye erega icya mbere bampaye video barayinyoreza batireba ibibaye agahinda se cyakwibuka ikibazo nanone ku businzi uko ndi bubikubwira ariko kubisubiramo aya byaranje ni umuntu mukuru ntako byaranje nagiye mu murimo none si w'abantu badukurikiye ubafate bose yewe nagiye mu murimo nk'uko bisanzwe ngeze Butare iwacu ntabwo nagiye ngiye mu murimo nagiye mperekeje abagiye mu murimo yego ku twese tugira ko razi inshuti zacu korari ikagira abafatanyabikorwa nkagurukana rero na korari nk'abafatanya bikorwa hanyuma ngeze ibutare ahitwa mu Rwabuye nge ntabwo nari kuri gahunda iri bukore umurimo nari ndi muri gahunda nyine ishyigikiye umurimo wo gusenga yego kuvuga ubutumwa si cyo cyonyine dukora yego mu murimo w'Imana habamo amabyiciro byinshi njyewe rero nari nahagurutse nk'umuntu ujyanye na korari ariko mu itimu ry'abafatanyabikorwa kugera ku rwego nahagararaho aho umwuka anyeretse cyangwa se nkaziba icyuho nk'abantu twahagurutse turi itimu nini urumva habagiye harimo ibyiciro byinshi by'ibikorwa gusenga murimo w'Imana guhagarara mu cyuho gushyigikira bya bindi abafatanyabikorwa muzi dukora hanyuma rero ngezeyo bantu mufite amafaranga ni mubigerageze nibura umuroko rumwe atunge bibiliya imwe mu nzu itari yafite ayibike kuko igihe kizagera bibiliya y'ibimari igere no ku rwego hari igihe tuzajya tujya kwishaka muri mize ntabwo bivuze neza yego atanga sheke ayinyandikaho yego urumva n'umushyitsi we ntazi ibiko bigenda aravuga ati ubwo uriya muntu ari we uyoboye gahunda ndamuzi reka mwandike rero sheke yego sheke namenye ko bayanditse nanatashye ndi hagati ya Nyanza na Ruhango bati hari umuntu watuye sheke hano gutya na gutya sheke rero hari ibintu bibiri ubu utazi rega ngenda niga iyo ikintu cyarangiye ariko ugashaka kukigarura ni kikwereka ko zaburi nshya shalomu shalomu bakunze ba zaburi nshya kandi inshuti z'imana abakunze kuzahishurwa k'umwami Yesu Kristo mwese n'abakunze gukiranuka mwese tubaramutse tugira tuti shalom shalom hanyuma twongere dukoreshe Yesu ashimwe turabakiriye rero haciyemo iminsi itari mikeya umwe yaboneka nkawe undi aboneka nkawe ariko kuboneka twese bidakunda uyu munsi rero Imana iciye inzira turongeye turabonetse nk'uko mumaze igihe mubidusaba mubaza ngo se mwagiye he twagiye he wagiye he ngaho turaho turaje kandi turahari reka tubahe ikaze rero muri aka kanya nakire uyu mwana wari warabuze uraho ya mwana uraho uvuye he ndahari uvuye he ndahari nta hantu nagiye rwose ngaho banze nsenge Mana ndagushimiye cyane mu izina rya Yesu Kristo ngushimiye urukundo n'imbabazi byawe ngushimiye umugambi mwiza udufiteho izina ryawe nirikomeze rishyirwe hejuru tugushimiye cyane kuba twimenyekanishijeho ukaduha kuba abana bawe kandi tugushimiye cyane ko tubonye ko turi abo kwizerwa tugabiriye umurimo izina ryawe niryubahwe n'ubundi uzubane natwe rero uduhe kuba igikoresho kizima gikwiriye kikugiriye umumaro mu mwanya tuyo kumara tukuvugira
nkuko rero bane natwe kugira ngo icyo ushaka ari cyo abantu bumve mu izina rya Yesu amen amen abantu barakubuza eka da bamburiye abantu barakubuza uretse gusikya sautira ko cyangwa se kumvirwa iryawe eh ariko abantu kukubona gutya ntibiri gukunda eh nange bati twaramubuza barakagira ariko niba hari umuntu uriho ni nkanje ndi nk'imboga zidodo mu mvura yego da imboga zidodo ntizibura yego ndahari ahubwo nkibaza ngo umuntu yanshakiye ibyo nabyo birashoboka ko umuntu ashobora kukubura bitewe naho yagushakiye bagushakiye aho bari basanzwe bakubona bakakubura urugero byumvikana niyo umuntu yarasanzwe zikujya guhaha kwa gatandatu nakubone ubwo arakubura ariko bibuke ko ya gatandatu yose atariyo bahemberwaho hari igihe wa gatatu gera umuntu atarabona uburyo bwo guhanga hari igihe byanga yego hanyuma umuntu ntabe yagiye guhaha ahubwo wowe isobanure ngenda hari nta kibazo nta muntu wigeza mbura rwose ndari ahubwo ureke se abantu benshi bakubuze ntango bambuze ahubwo nashaka kukubaza ikibazo cya mbere kigira kiti mbere yuko twinjira mu kiganiro nise abantu beretse kunyandikira barambira bati barakagira byagenze bite yabaye iki ko tumubonye ahantu yambaye karuvati yambaye kostime afite agahinda kenshi ari nambwiye ngo yakubonye uri kurira kuri mikorofone ngo uri gutabaza umuvugizi umuvugizi w'iki wa w'iki umuvugizi w'itorero ryacu ryitwa ADPR ngo uri kumutabaza wari wabaye iki ko ayo makuru ntayo nzi akibyo bintu byarangiza ibyo nibyo gaho ibyo bintu byararangiye njye narinzi gutarira none se umuntu wambaye costume na karuvati njye narinzi gutarira rwose ariko barambwiye ngo urabona wari none umugabo wambaye karuvati na costume ariko umuntu aza gushyushya inkuru ntabwo ari kuzishyushya nta muntu wabura amarira burya no mu bibazo ni nka minisitiri nta minisitiri buri koti ariko ntaho atanira n'ibibazo nabo bifite kutarira rero nuko butarabona ikikuriza eh Oya nta muntu ubura umwanya w'umubabaro. Wagahinda gashira kandi kageze. Nge nta mwanya mba mfite wo kubabara. Umwanya sindawubona. Icecekere urimo uravugira hejuru y'ibiriho ariko kandi uyobo yaravuze ngo mbese umubabaro wamera ku biti cyangwa ku mabuye ngo ahuguza ku bantu. Uza ku bantu. Ya. Ubwo rero ibyo ni ibintu byarangiye. Ibyo byakugenekeye gute se? Sikubisubiramo ndumva ko aba ari nko gushyushya inkuru kandi njye abantu barambwiye ngo nkubaze aho ngiriye amahirwe yo kubona rero ngomba kukubaza wambabarira se simbisubiremo ko byarangiye cyangwa se byaba bimeze nko kuzura kaboze cyangwa se bimeze nko kutaba narababariye uyo akada oya none se ubu ngubu ko twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 buri mwaka n'ubu ngubu turi mu minsi ijana ubu ni ukuvuga yuko abantu bahemukiwe batababariye erega ntago kwibuka ntago kwibuka bisobanura kutababarira ahubwo kwibuka ni ukugira ngo utazongera gusubira mu byo wanyuze buriya rero hari ibintu bibiri ubu utazi erega ngenda niga iyo ikintu cyarangiye ariko ugashaka kukigarura ni kikwereka ko nicyo ariko kubera ko hari ikintu kirangira ariko kiri busiga amateka y'umuntu kugeza ku rwego atayibagirwa hari n'ikintu kiba kigahita kirangira kuko n'ikinasiga amateka ntacyo kiri bumumarire ibyanjye rero biri inyuma y'amateka yasigara kugira icyo amarira nacyo byamarira mbigumanye wowe ntacyo byakumarira ariko twe byatukitumarira ntacyo byabamarira byagenze gute oya kandi wa mwana mbona washyushye inkuru ntabwo nayishyushye ariko ubuze ko bibiri yibuza abagabo gushyushya inkuru none se ko numva ushaka kukurubana ibintu neza ubwo ndimo ndayishyushye erega icyambere bampaye video barayinyoreza batireba ibibaye ibimubayeho ndareba mbona ivuyeho ibyo uzabibaze bikemu oya ntabwo nagukundira icyatumye ivaho ariko ngira ngo ibyo bintu biciyemo iminsi twibi ibyo byagenze ute se kandi icyo ryo gihe kibazo atari cyo nshaka erega niyo matsiko mfite none se ubu ngubu urumva uri bukomeze mbwira basi uko byari byagenze icyaguteyemo ko barakagira ikintu cya mbere cyo uri umugabo wahuye n'ibibazo byinshi
ubundi si ubyarashe icya mbere wagize amavunja uhere ku maguru ukazamukagira ku mavi ukazamukagira mu nkokora ukajyana hano mu ntoki no mu maso yaraje ubizina kizaraga amavunja urumva icyo ni kibazo cyane ngo no mu maso kwa generalize bakajya guhandura kwatika pu genda icyo ni icya mbere icya kabiri wategaga amafuku y'abaturage bakaguhemba ubundi bakanaguteragura imijugu yo gukora ufite umutwe munini ibyo nabyo ni ibibazo byakuranze ukiri muto sibyo bakwita amajyanjyane matarika rutwe uri umuntu wakuranye ibibazo uza kwakira agakiza wakira agakiza n'ubundi Imana ivuga ati ngomba kukwigisha nka gukomeza nka kubatiza umubatizo w'umuriro urongera uhura n'ibigeragezo birimo kurwaza umudamu wawe birimo gupfusha abana ibibazo bingana gutyo byose aho nagize amahirwe yo guhura nawe nabonaga ukomeye wambaye imbaraga impamvu rero wandi ukomeza gutsindagira nukuru nakubonye kuri kamera urimo urarira koko nariteretse ndarira marira none utarira hari ukuntu wavuga n'intimba wenda mariya ntiyamanutse gutya ntega mariya y'umugabo amanuka ajya neza mu ndangira yicaye wayabonye urayareba none se iyo ajya kumanuka ntabanza akagaragara arabanza akagaragara yarize ukayohereza mu nda erega niwe uhitamo urayabwira akamanuka akagaragara cyangwa akajya mu nda kaga naragowe none ikintu cyatumye urira n'ibyago byose byakubayeho sinarize kuba barabibaho nge narababaye ntabwo narize ariko urabishyira iki korisi inkuru abantu bashyiraho ashyira amasaha angahe maze kugira 12,000 ngahe bakayikuraho ubwo urumva ari ikintu cyoroshye baravuze ati uyu mugabo amarira ye rero yakora agashya mu isi amarira yakora agashya mu isi reka tuyakureho byakugendekeye bite iryo jambo niryo ntashaka kumbaza rega urumva kuri imbaza ni ukuzamura agahinda se cyakwibuka ikibazo nanone ku sinzi uko ndi bubikubwira ariko kubisubiramo aya byaranje ni umuntu mukuru ntako byaranje nagiye mu murimo none si abantu badukurikiye ubafate bose njyewe nagiye mu murimo nk'uko bisanzwe ngeze Butare iwacu ntabwo nagiye ngiye mu murimo nagiye mperekeje abagiye mu murimo yego ku twese tugira korali z'inshuti zacu korali ikagira abafatanyabikorwa nkagurukana rero na korali nk'abafatanya bikorwa hanyuma ngeze ibutare ahitwa mu Rwabuye nge ntabwo nari kuri gahunda iri bukore umurimo nari ndi muri gahunda nyine ishyigikiye umurimo wo gusenga yego kuvuga ubutumwa si cyo cyonyine dukora yego mu murimo w'Imana habamo amabyiciro byinshi njyewe rero nari nahagurutse nk'umuntu ujyanye na korali ariko mu itimu ry'abafatanyabikorwa kugera ku rwego nahagararaho aho umwuka anyeretse cyangwa se nkazi ibicyuho nk'abantu twahagurutse turi itimu nini urumva habagiye harimo ibyiciro byinshi by'ibikorwa gusenga murimo w'Imana guhagarara mu cyuho gushyigikira bya bindi abafatanyabikorwa muzi dukora hanyuma rero ngezeyo umuntu arambona umushumba wo mu majyepfo wa Huye abanza yarikanze ko ndi bubwirize hanyuma rero ahita atangaza ngo uyu mugabo simushaka niba ushaka he aho ngaho nyine ngo numpa mikorofone ngo njyane nawe ibyo bintu rero kumwe babaza korari ngo murakora mute abo twajyanye batari kumwe ntabwo umuzi ko dufite umukozi w'Imana bemeza ko hari bubwirize pasitori mu iteraniro ngiye nkaza kubwiriza mu giterane nkayoborerwa na mwarimu ubwo konseri bari kuyiduha bamwereka rero uko babyoroganije atuye mu mukuremo simushaka hari icyemezo yazanye abandi badese ko twese twaziye ku butumire akaba yaje nk'umufatanyabikorwa n'abo bafatanyabikorwa bose ko nta byangombwa bazanye basubireyo ngo hoya nta muntu ujya kubwiriza mu rundi rurembo ataratumiwe n'ururembo noneho yirengageza ko batumiye korali kandi ifite abafatanyabikorwa abantu muri abo bafatanyabikorwa rero dufatanya ibikorwa bitandukanye naho rero byavuye ati ntabwiriza kandi n'ubundi Jesine nahagurutse nk'ugiye kubwiriza ahubwo nuko byabaye ngombwa ko babona iyo gahunda ndi buyishobore bakanshyiramo
nuko byagenda. None tugaruke kuri ya marira. Warijijwe n'iki kandi utarufite gahunda? Ntabwo narize narababaye. Ahubwo kuko nta byite kubabara kugira ngo wenda nzabandira ibindi zabiri imbere aha nzarira ndabizi cyangwa se na nayamire ariko umuntu wese ukiri ku yashize ntabwo yashira gihe wababariye yashira tese mvura ihora ikigo amarira akomeze nk'imvura se agira igihe cy'impeshyi akagira n'igihe nahora yiteguye yego hanyuma se ngambwira ikintu cyakubabaje kandi utari gahunda yo kubwiriza urumva njyewe ariko ibyo nambaza rimwe na rimwe hari iby'ubuzi ntacyo mba nsigenda tuba ku cy'inteko twese tubiziranyeho ku cy'inteko muri cya cyumba cy'amasengesho cy'umuriro icyumba imana yakoreyemo ibitangaza dukorera imana kuva nabaho tuvuga ubutumwa nabonye ikara ryandika n'ubu rero cy'inteko hariya ni iwacu niho mvuka abantu bose bambona agakiza bambonana kubwiriza irerero niririya pepinyeri n'ikinteko urumva ntacyo wakora ngo uyisibe mu mutwe keretse ndi wa mwana w'ikigo wambura ubusa nyina hanyuma rero turi mu iteraniro nyoboye amasengesho umuntu witwa Ephraim aba mu Rwabuye yego aza mu rusengero agiye gutanga amaturo yego atanga shek ayinyandikaho yego urumva n'umushyitsi we ntazi ko bigenda aravuga ati ubwo uriya muntu ari we uyoboye gahunda ndamuzi reka mwandikeho ino sheke yego sheke namenye ko bayanditse nanatashye ndi hagati ya Nyanza na Ruhango batera umuntu watuye sheke hano gutyo na gutya sheke rero babivana ku mudugudu babishyikiriza uwo mushumba ati bamwandikaho amasheke nkandi sinkongere kumubona uretse na hano mu rurembo rw'amajyepfo ntazarugaruka ariko ntibayitanze nka ari we bayahaye ahubwo nuko yari akuza aravuga ati reka abe ari we nyandikaho nayabikuza noneho nyuma babaza uwo mugabo arababwira ati yero kuko Ephraim yari amaze igihe arwaye arampamagara arambwira ati hari imiti nshaka ko nzanira nyihahurizo arambwira ati amafaranga nzayaguha ejo nuza noneho sinamenya ko yatanze ayo mafaranga akayashyira muri sheke ngo afate 40,000 abi arabitanga aranabasobanura abwira ngo aya ni amafaranga mbaye y'amaturo iyi ni sheke y'uriya mugabo muze kuyimumpera urumva agenda ndi ku ruhimbi ibyo by'amaturo ntaho twari guhurira nabyo sinajyaga nanamenya ibyo aribyo bayibonyemo rero barabivugana ntibanabihurizaho barazamuka bati bamuduha sheke nkande babaza Ephraim arababwira ati ni amafaranga ye sayanyu bati rero ikintu gitangiye mu rusengero biba ari impano yo mu rusengero ntabwo biba ari iby'umuntu mbakorera n'ikintu cyiza ndasubira ibutare sheke ndayifata ndayibikuza amafaranga ndayabaha ndababwira nuko babitangiye mu rusengero siyo ndambirijeho ndayabasubiza nta bindi bibazo nagize rero umugabo ngira ngo yahise yumva nyine akoresha imvugo mbi ngo bampasheke nkande bamwandikaho nkande ibintu by'urusengero ati uhereye umunsi simushaka hano barakwirukanye we ntabwo yanyirukanye ahubwo we yavuze atyo abibwira abo bayoborana nyuma ngiye kubwiriza ahitwe Mutunda mu giterane twari dufite cy'inyubako y'urusengero na ba Yves n'abandi ngezi save arambwira ati umushumba arabyanze nese ubuke ngira ngo ni nashareho mu Matyazo ngo umushumba w'ururembo ngiye kubwiriza kwitaba ngeze mu Rwabuye kwitaba hari iwacu hari yakwiriba nari natumwe n'uwitwa Mugwaneza arambwira ngo birahindutse ngiye muri korari cyarwa ubwo ziba inshuro ebyiri eshatu banditse urwandiko rutumira umuvugabutumwa uzaza kubwiriza arababwira ngo uyu si mukeneye ngiye iwacu muri korari amahoro y'isave twari dufite yubire twari kujyana na Theogene nzahuke nyakwigendera apfa ku wa kane twari kuzajya kubwiriza iwacu ku wa gatandatu no ku cyumweru ndavuga ngewe sinabura kutajyayo bagiye kwandikisha mu buvugabutumwa bazatumira ati uyu si mukeneye mu mukuremo we rero akabivuga agira ngo ababibwira ntibababara inshuro eshanu akagira ngo kandi ntibiri bungarukeho ntangije ndavuga okay sawa uyu muntu sinzi ikibazo dufitanye
umuntu nzi n'umushumba wa paruwasi uyu ubwo afite impamvu njya kubwiriza ahantu hitwa icyegera ku rugogwe cyari igiterane cy'inyubako bagiye kwandikisha atuye si mukeneye ndavuga n'uyu muntu harimo akantu kandi iyo bagiye hari nk'igiterane batanga raporo y'abantu bazabwiriza arakorarizaza ku mushumba mukuru kuri regionale ati bitarero mbona uyu muntu harimo akantu mbibaza umushumba wa paruwasi arambwira ngo ubwongo uzajye kumureba ngo musabe imbabazi ese ndamusaba imbabazi nakoze namusaba imbabazi se ndamuzi simukorera se ndi umukozi we ndi umukristo usanzwe ndi umwana iwacu nimba ibintu bitakunze yinayi kuko biriya bintu amategeko aranabihanira nuko natuje nk'umukristo oya ingingo ya gatandatu igika cya cumi na gatatu havuga icyitwa ihohoterwa kwangisha umuntu abantu amategeko arabihanira hagati y'umwaka n'imyaka itatu nuko nabaye umurokore mwiza ubundi nari kushyira no mu mategeko ariko ndavuga oya reka mbyihorere imana iziburane rero tugeze Butare naho akoze ibyo abikora itangazamakuru rihari kumwe mu bamurekereje rigwa mu matwi y'ibitangazamakuru Vatikani nyir'ubwite duhari baranamuhamagara barabimubaza bwarinze bwira taje aramubwira ati nimuboneka muze muduhe ikiganiro korari yarinze itaha ataje kuyisezerera kandi ari umushumba w'ururembo yagiye kumusura isezererwa n'undi muntu papa Jamir maoko numva rero barabimbajije mu gitondo sinamenye icyo barimo bambaza batireka tumuhamagare bamuhamagaye twicaranye korari yacu itabaza sinzano yari yagiye okay bagana ndabyumvise sava ariko uyu mugabo uko biri kose afite ikindi kintu yihishe inyuma cye ni kuvuga ngo sinzi icyampora niho nababariye bimaze kuba inshuro eshanu zirindwi ibintu byavamo n'ubundi bugome ntazi ko mu buzima bwanjye niyo mpamvu urimo nabimbaza nkumva sinje kuvuga abantu simbishobora bibiliya nini kandi bwari ubwa mbere umuvuzi ahubwo se uretse n'ubwa mbere hari undi wari wumva mvuga ntawe usibye njye warya we nkuvuga ngo ye mwa none se barakagiye ntabwo uzi ko buri rugo rwose rugira amahame yarwo n'uburenganzira bwarwo rugomba kugenderaho uko uru rugo rwanjye nduyoboye hano niko narayepfo uruyoborwa niba nyirirwa avuze ko atagushaka ujyayo kubera ikibazo si igihe yabibwiye ntabwo igihe yabimbwiye nyine yabwiye abana rero mu rugo rwe aravuga ati uriya ntiyemewe kwakirwa ufite icyo kibazo rero nkabura impamvu impamvu se nta mpamvu yo kuguha iyo umuntu ari nyirurugo nta mpamvu yo kugusobanurira gusobanura iki se wazaretse gukina n'urugo ukareka no gukina n'umurimo w'imana urugo ruhe cyurika imiteto nk'iyo uwo urafata umurimo w'imana ukayigeranya n'urugo rwawe ariko aba ari umubyeyi kandi abazi ibikwiriye intama zo mu rugo rwe ngaho twikomereza ibyatuzinduye ibyo ngibyo ngira ngo nari ngushubije rongera urababaye ntasibabaye ubwo se byaje kurangira uzajya ujya kubwirizayo cyangwa ubu ntabwo uzongera kuzisubirayo ariko kubwiriza urashaka kuvuga ko ari iki kuvuga ubutumwa vorukano ya mbere ihaguruka hano saa tanu z'ijoro ijya i Butare iyongera kurerekera kugenda saa moya n'igice iya nyuma indi ihaguruka saa tanu igannye icyangugu ntikikwereka rero ko inzira zijya i Butare zifunguye nta kibazo kandi n'ubundi ujya ujyayo erega ahubwo wenda ubanza batabimenye oya njyayo nubwo ejo bundi narindi none se reka uvuza ku kantu mpita ngira amahirwe yo kujya nkakubaza kuko abantu benshi barakambajije icyumba cyo kuwa gatatu cy'inteko kuko abantu bajyaga bagikurikira kuri zaburi nshya abandi bakava imihana itandukanye baje mu materaniro hariya bimeze gute baracyaterana urumva ntabwo umurimo w'imana wabura kudakorwa baraterana yego ariko nawe abakuweyo ubwo kuva icyo gihe ntabwo wemerewe kongera gusubirayo aho yanjyayo ukajya guterana bisanzwe guterana se irega intebe uyisanga mu rusengero ukicara bibiliya niyo wizanira ariko intebe biri mu rusengero yego nta muntu rero n'umwe ushobora kukubwira ngo ntiwinjira ntawe ubaho barananiranye pe niko bizi barananiranye kujya kwinjira mu rusengero biremewe nta ni nayo mpamvu ruba rukinguye iminsi yose buriya kiriziya iturusha ubwenge ihorana imiryango ikinguye yego rero urusengero ruhora rukinguriwe abemere abakwiye kurwinjiramo
nta muntu rero wakubuza kwinjira mu rusengero nubwo waba wara ari we wateye ibibazo byose sifite kwinjira mu rusengero nta wagusohora barakwakira barakwakira rwose ngaye nguko rero ngira ngo abari bafite ibyo bibazo murasubijwe ikanyenze bize ijambo umukozi w'Imana nagira ngo dusubize bimwe mu bibazo abantu batubajije hera kuri nka bine uhere ku cya Sabrina wongereho icya hera kwa byo uvuge nka bine ariko ari bibazo tutazasubiza kuko biba bimeze nk'ibi president arimo avuga bizura kabuze cyangwa se bishaka kugarura ibijyarangiye oya mbugomba ntumye ruhuka mu mutima oya nararuhutse yomba ntararuhutse se hari igihe igihe cyose ubundi uzakomera ibintu bikomeye nibyo bikwirukanze yego ariko nanone nubona abakomeye bakwirukaho ujye witegura gukomera ariko nugira umwaka ukiruka kubakomeye vuba vuba gucogora njyewe rero mbifatamo irindi hishurirwa n'irindi yerekwa rikomeye twumva ikibazo cya mbere hanyuma hari ibibazo tutazasubiza kuko biba bimeze nk'ibibiba cyangwa nk'ibivuga ibindi bintu bihabanye n'ijambo ry'Imana mu bibazo muzajya mutubaza naranabibabajije ejo bundi batubwiye ngo utubarize cyangwa uzatubwire ubona pastor runaka na pastor runaka ari abakozi b'Imana mu by'ukuri umuntu tutahamagaye ntidukwiye no kututira izina rye yego ngo runaka ngo ubona ari umupastor ntabwo ari njye wabimugize sinkwiye no kuvuga ko atari we kuko si njye wabimugize kandi ijambo pastori nuko abantu batanarihishurirwa ni ijambo ni izina njye ni izina rusange waryita n'umwana wawe ntabwo se twageze pastori Bizimungu nizeri pastori w'itorero ubwo ni nk'uko twabona uwitwa Davide tukumva abantu bose ni nk'uko twumva abantu bitwa ba farawo nta birenze rero ni abakozi b'Imana mu rwego Imana yabahamagariyemo urakoze cyane hari undi wigize ambaza ngo barakagi ngo wemera divorce njyewe ntabwo naranagishubije ariko hari ibibazo abantu badusubira batubariza mu irari bafite hari ibyo rero tutazasubiza ku mpamvu z'irari abo bantu bafite ariko bibiliya kwahukanira byemera kuva mu rugo ukagahunga ni kimwe nuko kimisagara cyangwa n'ahandi haba intambara ugahungira kabeza intambara yishize uragaruka iyo utaguye iyo urataha gutyo rero Bibiliya iravuga ngo umuntu nasenda umugore cyangwa umugabo atamuhoye ubusambanyi azaba muteye gusambana amwandikira urwandiko ariko niba adashatse gusubirana nayo umwe abigisha baziko undi ntashaka rero ibintu ntara kukumbaza ibyo ni nko gushaka kwinjira mu bindi bintu abantu bo bifuza cyangwa gushaka imitego badutega ngo babone aho bahera yego twumva icya mbere ikibazo cy'ingenzi kinakomeye cyane ni cy'abantu umuntu yambajije uri muri Amerika ari kumbwira ngo amakuru ari kumva yuko bibiliya zigiye gucika kuko byaba ari byo niba ari byo se wenda mwibwe mwaba mubizi cyangwa mubikurikirana byaba bimeze bite president reka nkubwire mwana wa mama nishaka tuganire kuri iki ngiki rwose nidushaka tukiganireho twitahire yego bantu muri Amerika dore ko muri Amerika ntimunyumve nabi dore rwose dore ko ariho iwabo w'imiteguro y'ibibi byose kandi ari umuntu wambwiye ngo ni muri Edeni ngo niyo Edeni yo mwisi ubu ngubu ntacyo ntibanyumve n'aba bantu bari muri Amerika impamvu mvuze gutyo ni uko ibintu byose tujya kumva tukumva baravuze ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zemeje ibi Leta za Amerika zemeje ibi ukibaza ese niho Imana yimukiye yemeza ibintu ariko uretse no kukubaza gutyo aho iwabo muri Leta Zunze Ubumwe niho bajyanye umushinga mu nteko ishinga amategeko ya Amerika wemeza ko igitabo cy'isezerano rya rishya bagikuraho oya ariko kandi bigaporovokwa n'abayahudi Abayahudi bakabiprovoka bashingiye ko ngo ni igitabo kiba bibaho urwango gute ngo ubisomye wese ngo yanga ngo abayahudi ngo kirimo ko aribo bishe Yesu ngo kirimo noneho bakirengagiza ko batamwemeye kandi ari uwabo hanyuma bikatuviramo kwakira agakiza no kumenya Yesu yego hanyuma bakirengagiza ko abo bayahudi
noneho birakirwa bitemwo kabyara ngo nta muntu uvuga abayahudi ngo arambe ngo nta muntu uvuga abayahudi ngo abeho ariko bikirengagiza ko twamahoro dufite ariyo banze noneho kwa kwizera Yesu kwacu gukomeye no kumwizera bikaduhindurira ubuzima ariko mwibuka ko bigize bavuga ngo babwira muribuka ko babwiye wa mugabo wakarabye ibirenge intoki yitwa nde Pilato baramubwiye ngo ntitumushaka mubambe ngo arakaraba bo bahita bavuga ngo eh bizatubazwe n'abana bacu amaraso yazaduhame rero iyo basomye iryo jambo niyo ayo magambo agenda yumvikana bo bahita bumva ko byandi uretse ko na Bibiliya buriya tuyisoma igenda ishiramo uburyohe usemuye mu mwimerere w'igihe bayandikiye muri uru ya rurimi rwa nyarwo uko bagenda barunuvera hari utuntu tugenda dutakara tuvamo ariko bo bakavuga ko icyo gitabo batagikeneye gikwiriye kuvaho ngo kuko nacyo kibabibaho urwango mu bantu ibyo rero leta ya Washington niyo ishaka kuvuga ngo oya iki gitabo kivemo niho rero muzumva nakarengane kabavuga izina rya Yesu kagiye kuza ni naho muzumvira gusoma Bibiliya yaba twebwe tuzigendana mu matelefone Brazil nta reka mbabwiza ukuri umuntu ufite ubushobozi ufite amafaranga nagenda ashyigikire Bibiliya zigihari nibinaba ngombwa tuyigura imere nk'amateka tuzibike kuko igihe kizagera ujye ushaka ijambo ryitwa Yesu muri Bibiliya uri buri igihe kizagera ujye ushaka ijambo intumwa uri buri igihe kizagera ushaka umuzuko uburi ikindi ngo ibangamira abitwa batinganye ibambura uburenganzira ikindi bagenda bavuga ibintu ngo ihohotera abagore ngo niwe ubutwara abagore ngo za mbese bafashe ingingo zirenze bazikubitaho kandi wazisoma muri Bibiliya ukazibona uyu munsi wa none rero gahunda iriho Isiraheli yari yageje n'uwo mushinga mu itegeko shinga bambe muri kabineti yabo bavuga ngo turashaka ko izina rya Yesu ritongera kuvugwa hano iwacu muri Israel hanyuma inkomoko y'abazabishyigikira igaturuka iyo ngiyo ibwota masimbe kubera iki rero icyo kibazo yakubajije kirakomeye ariko abantu ntibabibona naga abantu babibona Bibiliya bantu mufite amafaranga ni mubigerageze nibura umuroko rumwe atunge Bibiliya imwe mu nzu itari yafite ayibike kuko igihe kizagera Bibiliya y'ibimari igere no ku rwego hari igihe tuzajya tujya kuyishaka muri mize ntabwo bivuze na neza ahubwo igihe kizagera Bibiliya ya nyayo ibure nyine iyo ngiye ibimari nazo zizaboneka kandi bazanazitangira none se ubu nta Bibiliya ya Beyonce iriho cyane bayita Shingi James bayita Bible eh Bibiliya ifite umusara bucuritse eh Bibiliya ya Beyonce yitwa Bible nta yindi se yitwa King de James King James rero King James ni Bibiliya ya nyayo ahubwo hari Bibiliya y'abatenga yitwa Queen James izo si Bible yego izi rero zirashaka kumira Bibiliya yera ya nyayo none rero Bibiliya ya nyayo izagera ku rwego ibimari nibitwirata ngo ngiye gusacinga ngo telefone iranyoroheye Brazil hazagera igihe muri telefone mushakemo ibintu mubibure oya ubundi telefone rero telefone ubundi nta nubwo ari ikintu umuntu akwiriye kwizera ko ari ikintu cyuzuye cyangwa se gifite umutekano wacyo kubera ko hari ikintu bita update telefone ntabwo wari wabyuka mu gitondo ngo usange iri kwi updatinga usanga ubwo yaguhe n'ibindi bintu cyangwa ngo ufungure nka WhatsApp wajya kuyikoresha bakakubwira ngo uretse gato iri kwi updatinga buriya na Bibiliya rero zo muri telefone nazo igihe kiragira ziki updatinga uzi iyo bari kwi update iyo biri kwi updatinga se ikintu bari gukora ntabwo nkiza ni ukuvuga ngo Aida bashobora kuba barimo bahindura amagambo hanyuma ugafungura aricyo kigezweho cyane aribyo barimo barakora wafungura sana ibyo bari gukora cyangwa se bakaba nk'imirongo hari imirongo bari gukuramo
cyase hariyo bari kongeramo sibyo cyangwa se bari gukoresha ubundi buryo bwo korohereza abasomyi gusoma donc iyo bageze kandi kantu bahindura kuri bibiri uko yari imeze ubwo ndavuga iya muri telefone nyine bakora update nakora update mu yandi magambo no kuvuga ngo iyi bibiri umuntu atunze cyangwa dutunga nuvuga ngo ntabwo uko uyifite ntabwo ufite uburenganzira bwo kuyiguma no kwiri uko ubishaka nyirayo wayishyizeho niwe ugenda uyihindura uko ashaka uko ashaka iki rero bakozi b'Imana bantu mufite amafaranga batunze bagwiza tunga nturaba bino bintu byanyu bya YouTube dore ko ndimo nanabizira si bibazo mfite urabizi hashwe ubu ngo ndagukijije ubu ngo nkijije abantu ngo nashinze cano yanjye ejo bundi ho ndi mu kiganiro bambaza bati ndi ku kiganiro nari ndi kuri radio y'igihugu barambaza bati se nta cano umuntu yajya akurikirana ibyigisho byawe ndabwira ni rero ndayifite yitwa ndabwira ni zaburishya zaburishya se ni yawe ni si yanjye ntari kunshatse niwe wankura nashoje ikiganiro nakira message ngwe nguzajye wirirwa guteza imbere abandi nguzajye wirirwa kuvuga ngo ibitangazamakuru by'abantu ngo se ubundi ubwo nta bindi bitangazamakuru bibaho ari kuvuga nta kubera ko nabonaga ari nk'intambara ivutse ntacyo nashubije ariko nibi bitangazamakuru ubona ejo bundi hari ibyo batazemerera ibi none se abantu kugira ngo babyumve neza uzi ko hari umuntu uherutse kwakira umusore umwe kuri shene arimo aravuga ibintu amabanga ya iminati amaze bamaze kuyishyiraho uzi ko bwake mutono ugasanga shene bayifunze ibi bantu muza kuri cana ku ma YouTube ku bitangazamakuru bene ibitangazamakuru murarye muri menge ibi bazabifunga ujye ushaka n'ijambo ry'Imana riburi cyakora cyo nujya mu ntibikanabe kuri zaburi yacu bazayifunga ariko batayoburije ibyikora ariko kugira ngo bagutegeke gukora ibyo bashaka bayifunga ntabwo bazabe bategeka komuteri ngo bavuga ngo perezida kora ibi ni akantu kamwe bakubwira ngo kora aka karahagije aka wowe ukumva bakanaguha n'amafaranga ariko ukumva ni ibintu biri aho gutyo gusa ariko bifitemo akantu runaka urugero bakakubwira bati mbere y'uko ikiganiro cyose gitangira tuzajya tunyuzaho publicite y'abanywa b'inzoga bambaye ubusa egare bamamaje ibendera ryabo bararizamuye ninjye gufungura zaburi habanze haco akantu katarengeje n'amasegonda atatu ariko kabe kanciye mu maso icyo basize mu bwonko bwanjye bo barakiza n'ubyanga rero zaburi murongo utukura nimuhamagara abantu ngo baze bavuge ubutumwa bwiza bavuge Yesu gitambuke mu minota icumi bagifungane nawe bizagusaba kujya gusaba imbabazi ni ukuvuga ko ibyo bintu utazongera ni ukuvuga ko barakagira utazongera kumutumira yego uriya muntu ubwiriza kuri ya simushaka ntitumushaka hano hari umuntu umwe w'umuvuga butumwa hano mu rwanda ariwe uza kuvuga izina yarambwiye ngo igihe cyose ngo ngitumire abahanuzi bazanye mesaje y'imana ngo ntago azagaruka kuri zaburi nshya ngo sinemere kujya kumufata urumva ikibazo afite noneho kubera ko twe turi mu gihe cy'iminsi itari myiza mibi iyo turi hano tuvuga kamera si ikintu kamera ni ikiyobyabwenge kugeza ku rwego kigushuka ukavuga n'ibyo utari kuvuga yego noneho rimwe na rimwe kikagushuka ko ibyo ugiye kuvuga bifite ababyumva ariko barabyumva ariko bifite n'ababigaya barabyumva ariko bamwe barabyemera ntibabyemere yego niyo mpamvu rero iyobokamana icyo nise ubutumwa bwiza bw'iyobokamana hatagira ugira ngo mvuze ikinyamakuru iyobokamana ni icya Joweli abantu mwese mwitwa b'iyobokamana murarye muri menge kuko aho ibintu bigeze none se niba umuntu ashobora kwicara ari mu kintu runaka bakamubwira ngo uzatusha usohore izina rya Yesu hano kandi Yesu atwemera ngo nimutaduhamya aha n'aha bizabakoraho urambwira ko n'abantu benshi bazabura imirimo
abantu benshi bakora muri bino bihugu byateye imbere no ntago byemewe rwose kazi nta muntu wemerewe kubwiriza ntago byemewe no kugaragaza ibyo wizera ntago bibareba nano mu Rwanda rero kera abantu mu maestiti ajya atandukanye bajyaga bajya ikintu bita lunch hour mu bigo by'amashuri ariko nibigo bisanzwe bya leta ndetse nibisanzwe oya ndabizi ntago bikemewe aha ngaho mfatira wenda tureke kuvuga ibyo bigo koko byinshi twabibwirijemo mbonereho no gusuhuza mwese twabanye hahandi arabwenge cini ya urinzi pare pare uko wapi hapo uko kwa namuna iyo kwa ivi kwa kweri ivo ni hapo turabaramukije ariko mubyibuke kwibi bintu byabaga mu gihe cya poze bagasigaza iminota 30 bakanye gusangira nabandi ariko nyuma bababwira ko bitemewe ese koko nuko ibi bigo bitakunda imana cyangwa nuko ababiyobora n'ababishyigikiye badashaka kwiba iyo bintu bihakorerwa ese koko byicaga akazi cyangwa byatumaga kagenda neza ese byatumaga aka kazi koko kagenda nabi erega buri umuntu ufite kubaha imana muri we ibintu bye byose babiri ku murongo none se president tunabwizanya ukuri nimba binica akazi ko ari isaha zo kuruhuka ubwo bikica gute ubugomba kujya kurya ukanaruhuka neza none se kurya ni itegeko erego nabyibuke tunibutsa abantu ko burya kurya buri gihe ngo bitanemewe uziko ngo iyo wiyirije ubusa atari nuko wabibuze hari utundi turemangingo tuba twubatse mu mubiri hari imbaraga umubiri utora wawimye ibiryo hari n'izugira wariye ubwo rero no kwiyiriza ubusa utasenze biremewe nabyo ni ngombwa ahubwo kubwiyiriza wasenze byo byemewe cyane rero kuki amaso yacu atitegereza ngo arebe haryubaka akantu kihishemo iki nibwo uzabona rero amadini n'amatorero agiye kugendera ku murongo w'ibyo abwirwa apana uw'iby'Imana yayihamagariye ibyo Imana ibabwira uzasanga rero bamwe bakoze ibidakorwa bimitse ibitimiko abahagaze ahadahagararwa bashyigikiye ibidashyigikirwa ku mpamvu zo kugira ngo bubahirize itegeko aho kubahiriza Imana ubundi igihugu aho kiva kikagera bagendera ku mabwiriza bahawe n'itegeko nshinga cyangwa se ububasha bahawe na perezida wa repubulika ubundi niko bigenda mu bihugu byose none se iryacu rya Rwanda igika cya gatandatu ingingo ya 14 ko bavuga ngo ubutahungabanywa bw'umuntu wese n'imyizerere n'idini ubwo urumva twebwe leta yacu idashyigikiye amadini n'amatorero cyane icyo nari nshatse kuvuga ahubwo aho ngaho nkirimo ntanga urugero ku gihugu ndetse na perezida ukiyobora na konstitisiyo yacu cyangwa itegeko nshinga ryacyo ni ukuvuga ngo natwe niba twizera cyangwa twemera ko Imana ari data wacu mwiza akaba ari nawe mukoresha wacu mukuru yego ibyo aduhamo itegeko n'amabwiriza tugomba kubigenderaho tudakuyeho n'ikintu na kimwe niyo mpamvu habaho inzego zishinzwe kuririnda yego amahirwe rero twe tugifite ni uko twe tukemererwa gusoma bibiliya tukemererwa kwinjira mu madini yacu umuntu wese aho yizerera akaba kibyemererwa ariko wibuke ko agaturutse umwe ruturutse bukuru bucya wakwiriye hose hejo natwe bizatwototera ngo bizaturuka muri ibyo bihugu byateye imbere bizatwototera kuko ibihugu byateye imbere nibyo bitegeka nimudakora ibi turabakorera ibi nimudakora ibi bintu bizagira gute n'imyiyenzo itandukanye gutyo na gutyo ariko icyo twari dushatse kuvuga Brazil bagore bakobwa nshuti z'Imana bantu mukunda Imana bantu muzi ko ijambo ry'Imana ryabagiriye umumaro nimumbabarire mwite kuri Bibiliya ababishobora muzigure bigishoboka abafite uburyo kuzisoma ni kimwe no kumva ibyanditsemo ni ikindi ariko nshobora kuba agiye ntayo nyigira mu gihe runaka ariko nkamenya ko Brazil ayifite kubera ko nkumbuye iby'Imana tugaba turi ahantu turi nka batatu tukabyivugira ariko icyo bita karengane k'ubutumwa bwiza ni iki cya Bibiliya kizazamo ku buryo nuzajya kubona gutya nigeze kuba ndahantu mu barabu nyifite umuntu arambaza ngo icyo ni iki nawe ni Bibiliya ngo uruhahe n'indi umunyarwanda ngo umunyarwanda ni wakagame ni ngo go ariko mita mbona nabo barayizi none se ko hari igihugu ujyamo
yabiri nko mwivarisa banyuje muri kaza scanner bakayikura itemerewe kwinjira mu gihugu cyabo. Yes, urumva rero tu ibintu bimo biragenda biba mu ijambo rigufi ya Bibiliya. Umuntu bishoboye Bibiliya natangiye kugura icyo 8 ubu inzizi nziza iri kuri 35 ubwo urumva biri mu bigana hehe. Ariko 200 yange igihumbi cyawe twabikusanya havamo izindi nka 20 nkayigura nk'abanyibitse bigishoboka. Bibiliya tuyivuza kanya tube tuyihoreye. Rega Bibiliya nicyo kintu kidutunze. Itabaza ryaririmye ngo Bibiliya ntwaro nziza ibindi byo ndabyibagiwe tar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 a. Abayizi bazayituririmbire imbere nitabaza ngira ngo bwawumetswe n'Imana uri igitabo kitavangiwe na gato. Iye Bibiliya jambo ryiza n'ibindi ndarengana. Rero nicyo gituma dukwiriye kurushaho ngaho nsomera Abaheburayo igice cya 2 ariko ibi bitabo byo biradukoraho. Ibi bitabo bigarura muribuka ko mu Bafilipi niba Abafilipi yanditse ngo na bene wanyu b'Abayuda nibo bamubambye. Urabyumva? Urumva Abayahudi bagarukamo. Rero bo barashaka ko Bibiliya itazongera kuvugwa na rimwe, kandi nivugwa isezerano rya kera ntacyo ritwaye. No, nta kintu ritwaye. Ibi bintu muzana ngo Yesu yavukiye Betelehemu ngo mu mudugudu wa runaka ngo n'umwami w'abami ngo baramwisharazuka kugeza ku rwego bavuga bakavuga ngo bahamagara ingabo z'Abayuda z'Abayahudi ngo zijye kurinda igitare. Noneho ngo baravuga ngo abigishwe bo bataza kumwiba bakamukurayo. Bibiliya ivuga ikintu gikomeye ngo haba igishyitsi cyinshi ngo cya gitare kivaho asohoka bareba. Ba basirikare nibo batanze gahunda baravuga bati nibyo koko yazutse. Bibiliya iravuga ngo babaha ibiguzi byinshi baravuga ngo mubiceceke. Aba bantu barabizi ko Yesu yazutse, barabizi, baravuga bati muramenye mubiceceke. Ariko abagabo ngo barushaho gushega, aravuga ati ibintu twabonye si ibyo guceceka, ndatekereza ko iherezo ryabo ryabaye ribi. Uyu munsi rero nicyo gituma bino bitabo bivuga kuri Yesu isi igira ubwenge bwinshi, kandi kubera kurengana kw'abariya abahungu, kubera kugenda batagira iyo batuye, kubera rwa ruzerero rw'imyaka yose, bumva akarengane kwabo ariko kuri. Nkwibutse ko umwana wajugunywe wabuze abamurera agira n'ubwenge atakuye ku babyeyi mu buryo bukomeye. Kubera rero kuzerera kw'Abayuda kw'Abayahudi kwa subwumvuze neza kuzerera cyangwa kugenda cyane byatumye bunguka n'ubwenge, ariko ubwenge babukubitamo n'amategeko baza ashobora kuzabarenganura mu kindi gihe. Uyu munsi rero barumva ko icyo gitabo cyo kirababangamira, kibavuga nabi, kibagaragaza nk'abicanyi, noneho ngo kigenda kibiba urwango mu babisoma. Nicyo gituma bakwiye kubikuramo. None nibabikuramo ari byo twizeye twe tuzaba bande. Murakoze cyane. Ntabwo byoroshye rero, umuntu akwiriye kuba maso kandi abantu bakarushaho kubyumva cyane. Somera Abaheburayo igice cya 2 murongo wa 2 wa mbere aravuga ngo nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Nicyo gituma zaburisha barokore hafi na kure gusuhuza twarabyore ko twabonye bikuruye intambara igiye ko mutashuje gege ko mwese abo mu majyepfo y'isi, abo mu majyaruguru y'isi, abo mu rasirazuba bw'isi, abo mu burengerazuba n'abo mu isi yo hagati, tubaramukirije hamwe kugira ngo tutabateza icyo mwa twabonye kimeze nk'ishyari. Ariko hano haranditse ngo nicyo gituma dukwiriye kurushaho. Umva kurushaho ari nk'iki? Kurushaho donc gushyiramo akababaraga kuruta ko twari twashyize, kwiyongera imbaraga, kugira umwete wo kwita kuri ibyo bintu twumvise. Dukwiriye kubyitaho kugeza ku rwego ibigiye kuza bizatuma tudatembanwa ngo tubivemo. Ibi bintu mubona ngo turakijijwe, twirirwa twiyamatsa, twirirwa twikoza hirya twikoza hino. Ibi bintu mubona kuri Zaburi twirirwa twakanuye amaso. Ibi bintu mubona ababara akagira twirirwa twikoza hirya ngo Yesu ni umwami ejo bundi ni iki. Oh yes.
Yes. Uzabubireba. Ejo bundi bazatufutura. Neza bituma abantu ubwo barushaho kugenda babaza. Icyo ndimo nkubwira. Ntabwo iminsi igiye kuza izina rya Yesu rizaba riryoshye kubata mwizera. Nuriza karengane k'abakozi b'Imana kavaye. Waba wicecekeza bakagira icyo bagutwara. Ariko kuvuga izina rya Yesu abantu bazabizira. Inkomoko yabyo rero niyo kuko harimo ngo ikandamizwa iyica rubozo no kongera ngo akarengane niyangisha abantu. Abantu badukurikiye yuko Amerika nk'igihugu gikomeye cyane superpower mu isi burakiyobowe nka 85% n'abayahudi. Ntabyo nzi kubera ko ibintu by'imitegekere na politiki ya leta kuko mu gisirikare nibo badomina, muri technology nibo badomina, bivanga Amerika iyobowe na Israel n'abayahudi n'ubundi nayo mpamvu ibyo byemezo babifata bikagira imbaraga. Prezi, hari umuntu wavuze ngo umunsi w'umwami igihe cyo kuboneka ku munsi w'umwami ngo hari abantu bazifuza ngo yaba batari baravutse bizaba bigoye. Ariko mfatira nka barakagira wari imbwa matarika urutwe runtaza ubwoko bwarwo mbese mu ijambo rimwe sa forum yego fata umuntu nkanjye wo rutagira forum nahingiye abaturage ngira ngo birakunda biranga nta kintu ntakoze ngira ngo ndebe ko bikunda biranga. Doroteya bavuga kutera umwako ya Doroteya Pierre Ngoz ba Venus batubwiriza ubutumwa uyu Yesu tumwizera tutagira ishusho mbarire rero barakagira wizeye uyu mu Yesu akamwishusho akamishusho umbarire wageze ku rwego mbuza kumuvuga biraza gucura iki biraza gucura ikintu kimeze nk'imyigaragambyo ariko itari yo mu muhanda biraza gucura ikintu kimeze nk'isara itakaza bwenge ariko utanasaza ukavuga ati aho kugira ngo mpemukire umuntu wangiriye neza yego ndemera ibi bintu mbiziri yego aho kugira ngo mpemukire umuntu wampaye ishusho Brazil katubwizanye ukuri aho iwanyu nahe mfatira ishusho yawe utarizera mfatire niyo ufite warize biratandukanye cyane ngaho bantu muri kuri zaburi iki hari umuntu twakuranye uyu munsi wa none ya yabaye umusaza n'umusaza yabaye umusaza ntamenye ko umusatsi wa n'ubwanwa bwamushukiyeho n'umugabo muhura igihe cyose akavuga ati mbabarira umereza bifite n'ushaka mpamagana abiri ariko ndumva icyaka cyinshi kandi kikamwisha yanasinze. Bene data muri hirya no hino ku isi koko duhaguruke duhagarare twemeze ngo ye ni bibi reka twemeze ko iryo tegeko rishobora kuvuka tutakiriho ariko se n'abana twaboneye muri Yesu amuduhaye abaduhaye duhagarare tubemeze ngo mwemere nirekwibuka ko bano bana kuva ku myaka ibiri aba bana batangira kwigishwa umuco wabo w'Ikiyahudi cyane barabigisha ku buryo umwana akura akunda igihugu cye cyane akura yumva akunze ibintu akura yumva bimuryoheye akura yumva akunze igihugu ariko twebwe twabuze n'umuntu wadukundisha karitsi ku buryo umuntu ahubwo amara gutera imbere agahita yimuka naho yavutse kavuga ati oya yanashaka bati sinshaka kuzashakira muri sinzashakira muri no karitsi akavuga ati ndi umunyarwanda mvuka ku Gisagara ariko sinkahubaka inzu nzemera njye kuyubaka. Ibaza kumva nk'umuntu ava ku Gisagara ni urugero akajya kubaka inzu inyagasamba uko bitaniye ahubwo inyagasamba hagakwiye kujya kubakwa n'umuntu wo kumuhima wowe wavukiye mu mujyi akeneye kujya kuba mu giturage hanyuma uvuye ku Gisagara akaza kubaka kumuhima ariko kubera ko abantu ntibakunda iwabo ntibanahakeneye baba bumva nyina ari ahantu utamenya ariko aba bana bo b'abanyayi baba aba turimo tuvuga b'abayahudi ku myaka biratangira kwigishwa urukundo n'akarengane bagize agakura yumva akunze igihugu gito nkacyo akunze na mwene wabo ndi bavuga yuko umwisirayeli tuvuge abisirayeli bari muri iki gihugu cy'u Rwanda iyo akeneye serivisi runaka
ajya kuyishaka kwa abanza gushakisha makuru akamenya yuko hari mwene wabo ukori utanga iyo service ariko mu gihe washinga akantu mwene wanya kabari ukurega cyane mu gihe wabumba amatafari abiri ya rukarakara mwene wanyu mutunganye mutoranye agahita bari bujya guhamagara inzego zibishinzwe ukibaza uyu muntu aziko dutuye ahantu bacukura metri imwe na 40 uyu muntu aziko nitegeko ririmo rivuga ko tutazongera kubakisha ibikoresho biramba kwirimbi ese warabimenye cyane uyu mushinga uriho makaro ntagakemera ibintu byo kujya kubaka ku marimbi ndanabyisabiye sinzi genza apfira muzanye njize mwitaka itujya gushingura nta karo tuzashyiraho oya amafaranga ya makaro tuzakoresha iki ubu muyame mbenyarya nyakoreshe nibyo nkeneye kubyo muzankorera icyo giye nta gushima guhari ahubwo muyamubu buyarya nyakoreshe nibindi na nabashimire mubimenye ko nabashimye ariko muzanshyire mwitaka niko bibiliya inavuga tunorohereza abandi bazaza nyuma abona abo bazajya ntago bahabura sawa ibyo tubyihorera bene data bakundwa nimubanze musubiza amaso inyuma mutarizera hari uwitwa David kwese tujya tumutangaho urugero muri bibiliya arimo asinzira uya David ntiyasinzira ahubwo David yishe Goliath yishe Goliath David sara ntiyigeze asinzira harya umwe wuriye inkike ninde se David ntabwo uzi ko ajya kugenda yabwiye Salomo ati Salomo mwana wanjye ngiye nkuko nabandi bose bagiye ariko uramenye ariko uramenye ujye umenye Imana yasa umenye Imana yasa ntugasinzire igihe runaka yakoreraga abana zakora amaze kuvuga cyo arasinzira ashirwa ku gituro cyangwa ariko burya nawe burya cya Salomo nacyo cyatwaye karande yase uziko yamubwiye ngo uko nakora gujye bari kukora uribuka ko se yatwaye abagore babandi nawe agahita ariko ntabwo ariwe murage yamuhaye niwe wihite maravuze ngo ujye ukorera Imana yaso naringize ngo icyo nshatse kuvuga ni igiki mureke dusubize amaso inyuma tutarizera uyu Yesu batubwira ko atabaho twari tumeze dute hanyuma ho tumwizere yatabaho tumeze dute dukompara ubwo buzima apana ibi bintu by'amashyengo turebe nidusanga koko nta kintu Yesu yamaze ku buzima twemere ariko nidusanga imyizere yacu yarabyaye umusaruro tubikomeze niba umuntu asinda ikaba ari byo bimworohereza niyo mpamvu ahora mu kabari yego nimba natwe twizera Yesu tukaba tubona ari byo bitworohereza niyo mpamvu tumuvuga yego nta munsi numwe dukwiriye kugajuka kubutumwa bwiza yego kabone nubwo ino bibiliya izahagarara igafutwa igakurwamo barundi barundi kazi banyarwanda banyarwanda kazi yaba bizera cyane Kristo nta gihe na kimwe dukwiriye kuzakura izina rya Yesu mu kanwa ngo nuko hari icyabaye nta gihe na kimwe dukwiriye gutakaza kwizera nta n'igihe na kimwe dukwiriye gutakaza uyu Yesu nta n'umunsi n'umwe mu Rwanda higeze haduka akantu sida igifite ingufu kabaga kabasi ntitugihari twabaga turi ku masantere ya Dejene y'urubyiruko ku bitaro centre de sante kanditse ngo waguha iby'isi byose akakwanduza sida byaba bikumariye iki ako kantu sinzi mba abantu bakikibuka hanyuma waguha iby'isi byose akakwangisha umwami byaba bikumariye iki uwaguha umunezero w'iminsi usigaje koko nimba ijuru twavuze ribaho akakwima ubugingo byaba bikumariye iki noneho umunezero dukeneye na Yesu arawufite ariko umunezero wa Yesu hari uburenganzira utaduha niyo mpamvu uyu munsi wa none dukwiriye gushikama umva breze sinzi ikintu ndi butinde mvuga ariko ndumva abantu bakwiriye gutinda mu igenamigambi ry'ingo ry'iterambere bongeremo na bibiliya mu igenamigambi ufite ryo kugura imodoka wongeremo na bibiliya mu igenamigambi ufite ryo kuva i Burayi ukaza mu Rwanda kugura ikibanza wongeremo na bibiliya mu igenamigambi ufite ryo kuva muri Arabia Saudite ugataha ukaza hano wongeremo na bibiliya mu igenamigambi ufite ry'abana uzabyara wongeremo na bibiliya mu igenamigambi nibinaba ngombwa bantu mufite amashuri ya bibiliya mudukomorere tuze mutwigishe hakiri kare muduce makeya ariko twige
ubwo ukivuga gutyo rero n'umuntu waba yarakubitanye n'ijambo rizima ribwiriza ubutumwa bwiza bw'ukuri bwa Yesu Kristo kuri YouTube a downloading ese zidownload zo ngaho wowe no zo zo ntizishobora gutakara wowe wagashyize nko kuri flash iyi flash yo ifite garanti y'imyaka ingahe iriho nayo ntizewe iyi flash y'ibirayo yapfa kugerageza mo gakiza ikazamara igihe kingana iki wayibitse neza amara igihe kinini ariko ubundi gikenewe cyane ni ukubika ibintu nkuko David ntacyo rero bibiliya yaravuze ngo nabikije ijambo ryawe nicyo nari ngiye kukubwira kugira ngo ntagucumura ntabwo hakenewe igitabo mu nzu abantu bataza kutwumva nabi ntabwo hakenewe igitabo mu nzu ahubwo hakenewe ibiri muri icyo gitabo mu yindi nzu ni ukuvuga ngo uragura igitabo hanze ari kugishingure mu yindi nzu ariyo buturu umutima n'ubwenge ubwonko n'ubwenge n'umutima uri habika ku buryo za ntambara uzumva bazajya batubaza bazajya bakubaza ngo ibyo uvuga byanditse uhashaka kuhabure kandi wari wabivuze ubizi niba kubwira ngo bishaka ubirebe ubibure gutyo na gutyo ejo bundi hari ahantu habaye igiterane cy'abaryi b'umuceri noneho umuntu we aramubaza bati urizera Yesu cyangwa uratuyoboka aravuga ati gese nakubura kutizera Yesu batese Yesu yasengaga yunamye cyangwa bahita bamusomera umurongo wanditse ngo nuko Yesu abwira abigishwa bati niwe mugumye hano nigera hariya hirya nsenge ngo nuko yigera imbere yubama hasi baramubwira ngo ubwo ari twebwe namwe ni bande basenga nkuko Yesu yasengaga bati na Yesu yasengaga uku mureka amatiko umugabo avaho bamwemeje ariko bibiri iravuga ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya muvuga amagambo iteka muyasubiramo ahubwo nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru rero birakwiriye ko dukwiye kubika ijambo ry'Imana ejo twahura n'ibitubuza kuryizera tukaba turifite wajya no kurisoma uzi ko ntaririmo bo babizi ko ntaririmo karibura ariko ukababwira ukuri kw'ibyo uzi bakabica hejuru ariko wabivuze urakoze cyane reka dusubikire aha ngaha dushimire cyane mukozi w'Imana barakajya tuganije kandi ngira ngo ibintu byari bikenewe cyane ko abantu babyumva kubera ko ibintu ntabwo benshi bakunda kubyumva nta nubwo babyishimira rwose usanga inshuro nyinshi ibiganiro nk'ibi ngibi badashaka kubyumva bishakira ibibasetsa ariko bitungura ubugingo ariko mwongeye mwibuke ko ijambo ry'Imana ari umutsima utunga ubugingo ijambo ry'Imana ni isoko y'amazi meza cyane adudubiza kandi abasha koza akeza rwose Yohana aravuga ngo ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri ubereshe ukuri ijambo ryawe urumva ijambo ry'Imana ni ryo ritweza rikadutunganya rikatugeza ku kigero gishyitse urumva tutagifite ijambo ry'Imana wakwezwa n'iki biragoye cyane gutunganywa habe na gato nayo mpamvu usanga inshuro nyinshi umuntu udasoma bibiliya abeshywa byinshi yego umuntu udasoma bibiliya abeshywa byinshi urabizi mu myaka yabanje wasangaga abapasiteri aribo badusomera ijambo ry'Imana niyo mpamvu ubona ruteri uzi ko rutera yabwiye abantu ngo ubundi bibiliya yari iy'umuntu umwe niwe wayisomaga ariko rutera aravuga ati ibi bintu ndabona atari iby'umuntu umwe umuntu wese yabisoma yego bibiliya niko kuyibona ubundi cyari igitabo gihishe yego niyo mpamvu nabwira nti rero abantu benshi bagiye bamara igihe kinini bafite ubujiji mu kumenya imana cyangwa se mu kubaha imana bitewe n'uko badasoma bibiliya bitewe n'uko birasomarwa n'abapasiteri cyangwa se n'abayobozi babo ba hafi ariko aho umuntu atangiye kumenyera ko ijambo ry'imana ari iki yaje twese buri wese naharanire kurisoma bibiliya itaracika ngira ngo umuryango w'ibiliya mu rwanda ugeze kubivuga cyane igihe kinini abantu bagira ngo ni ibyabo nyamara ibi bintu ni ibya buri wese ku muntu wese ufite urukundo rw'umukiza wacu Yesu Kristo mushumba nsengera imana rero hanyuma abantu bagukeneye bagombagara kuri za nimero 078 naza kuzishyiraho hariya yego Yesu agumugisha 0785 334 9 21 0785 334 9 21 turabashimiye twari tuje kuganira gutyo ariko bya biganiro n'ubundi tumenyeranyeho cyaza buri nshya turagarutse twari duhuze ni turi mu mpeshyi ahambe mu mvura ibyatsi biri kumera vuba vuba tugenda duharura kugira ngo tudaterwa n'imibu turi kurwanya malaria turi kugenda dusiba ibinogo by'amazi kugira ngo tutarwara naho mwatuburiye ariko imvura irimo iragenda ishira turaje harya mu cyongereza bavuga mu iki
We are coming. Iyo bavuze ngo turagiye. We are going. Turaje rero mu buryo bwose nibura rimwe mu byumweru bibiri ikiganiro cya Zaburi nshya. Yego. Bajya bakibona. Hanyuma ibindi bibazo mwifuza kubaza aho hasi muri comment, inama mwifuza kutugira aho hasi muri comment. Ndashimira umuntu. Hari umuntu wambwiye ngo barakanye ngo ntukongere kuvuga ngo mbese nta soni. Nabwo nzabyongera nimba atari byo. Kuko twemera guhugurwa no kugirwa inama. Yego. Mana turagushimiye. Ubuntu bwawe budusagirizweho mu izina rya Yesu. Kandi dukomeze kugira ngo tutazagwa isari ku imbere aha. Intsinzi yawe ntikave kubizera mu izina rya Yesu. Amen. Shalom.